Et quand je te vois pas, rien ne compte pour moi. Dico, ukukundanaje, ireka kwirirwa ubaza. Tereza cyane nareba ya suso yawe bidoro mwiza urwa gasabo mwiza wanje ndakurahiye nta ukuruta mwiza nkunda igikoga ndakuramukije cyane kagira imana twese tubanze twubaha Imana, tufata umwanya wo gushimira Imana
yaturinze mu nzira twanyuzemo hanyuma tuyiragize na gahunda tugiye kwinjiramo. Tugushimiye kuri data wa twese mwiza, tugushimiye kuko uyu munsi waturemeye munsi w'ibyishimo. Turagushimiye ubw'abana bacu, turagushimiye ubw'imiryango, turagushimiye ubw'itorero. Mana uyu mwanya turasenze kugira ngo ijuru ridukingukire, twongere kumva Imana hagati muri twe, umugisha w'Imana tubonekeho. Dusenye umukozi wawe kugira ngo ubwo aza kwahuga Bibiliya akomeza n'umuhango wo gusezeranya aba bana. Turasenze kugira ngo Umwuka Wera ategekere muri iryo jambo, kugira ngo ibihamya bya none ijuru ryongere guhamiriza uyu mwanya mwiza, imitima yacu ishobore kuvuga neza no kunezerwa. Twakiriye abantu bose muri uyu mwanya, turasenze kugira ngo ubahereze umugisha. Turagushimisabye, amen. Reka bataraniriva tubanze wicare gato, mbanze mbahe ikaze turebe telefone asoranje bo biyicarire. Abo mbasha kuba nakwakira Marene na Pare muhaguruke n'aba bana n'ututudonere nazo duhaguruke. Banza mu cyongereza cyangwa se aha murafatanya na Marene na Pare no kuramukanya, mvuge haleluya. Imwe kabiri gatatu. Abana gatatu mubwe haleluya cyane. Amashyi menshi kubw'aba bana. Uyu ni umunsi mukuru n'ibitoro byacu twageze, ibiterane byiza byo byanariye abana, none baje gutaramana n'abageni Yesu nta mutiba. Nagira ngo turebe abaje bari mu ruhande rwa telesikopi bahaguruke, hanyuma bakuramutse mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Urare wasoraje namwe muhaguruke, muturamutse. Amen. Mubwire rwose mubwiye icyarimwe. Reka bateguze gatatu. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Jiwe ndi pastor ndasa ya Imana. Ni jitujie kwa na mwe mwanyo. Lero na jango sabe mkenu mjeni bahakuke. Sabe tesifo na sora bahakuke. Bahakare mjeliyanyo kwenye tumaraka kanyo. Nashaka kusababu hakarani umujeni. Ya hakuka no hakarani mkwe na wala hakuka hakarani mjeni mando mwisha kishaka koba saniva ipyo mwuriyango wajwa kwa sabu mjeni wabago mwaka vili mwano wabago ya mwureji shuka kwa edaya kwa mwenye mjira ni mwenye kusaba zokaza kanya seki mitole ya kwa hivyo ni mpiosi kuweke lani kikiosi ni wapia alaka mani kumishi leka yote masuri ya mjei ni wapia kajeti mani kumisha na jambo leo mungicha ile na chaka kuwaza pia nuliose doro nuliose ni wapia wapite chiwa suwa chaka yatuma ukwe tutamusezera ya musezera kwera twaje kutumunganya arambura ikiganza hanyuma turaza gusaba abadiya ko niba ari kumwumva twumva impamvu ye ifite ishingiro niba nawe najya musabe mwese murambura ibiganza mushyigikire ubukwe Imana wamisha Imana wamisha Lero Nago Ndaje na wana wana ureka Nisila kakakua kwa sabanga Nima hini mpufoni hini dayo Mwiza ni mwaki Na mwrafo Mutugire na mwiki jenya Nata kakawari mwona hini Imana wamisha na jano leo mbasari ije mbasari ije ndi tuko kutinda tuko na masara ya ji kato tukila unda ya saa chenda nani tukila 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 saa kumi haki ni ije aliko tula mkoresha unanya mshoko tukila taramea wako usome ya tukila mitajiko ibicho bibiri umurongo wa cumi n'umunani itangiriro ibice bibiri umurongo wa cumi n'umunani ni uwo murongo gusoma turasoma no muri Luka muri Mariko ibice cumi si byiza ko uyu muntu aba wenyine si byiza ko uyu muntu aba wenyine Mariko ibice cumi umurongo wa gatandatu kugera ku murongo w'icyenda haranditse ngo ari uhereye mu itangiriro ryo kurema Imana yaremye abantu umugabo n'umugore nicyo gituma umuntu araseka se na nyina akabana n'umugore we akarama bombi bakamubwira umuntu bigatuma baba batakiri babiri ahubwo baba babaye umuntu nuko icyo Imana yateranyije hamwe umuntu ntakagitangaze shaka kubabwira ngo Imana yitegereje irangije kurema iyo ngaho yaravuze ngo si byiza si byiza ntabwo binejeje nta gaciro bitanze nta cyerekezo gihari nta buzima buhari bw'umuntu abawe umugabo n'umugore amakuru yo kurema umugore aranyuma y'iremwa ry'umuntu bari mu ishusho y'imana bafite ubwiza bw'imana imana ibawukeye imana ibahumekera mwuka wayo umugabo n'umugore niko imana yaremye bari mu ishusho y'imana ariko byari yaremye
kujinyura umugore wa mugore kumushimura nagira ngo izo ni inkuru zitangira ko umugore zihaye Adamu na Eva bonyine Imana yagize igihe cyo kurema iki gihe kimwe ariko uyu munsi irema Imana yayihaye abo yaremye kubera ko yamugira umwuka wayo kugira ngo ibyo itakoze cyane Imana itakoze abantu babo na bo bakomeze kubikora niyo mpamvu ntabwo usobanura aha ngaha yabiyobora kwa telefone muze kuza kunyumva neza ubwo twatashye batubwiye ko telesikoro yagiye gusaba kubamenya Yesu aje avuka telesikoro nawe akavuka afite sikoro mbese ntabwo rero solange yagiye kubamenya ariko solange ni umwuzukuruza wa wa muntu Imana yaremye imukuye mu bantu ba sokuruza wawe witwa Adamu uhereye mu itangiriro ry'ikirenga Imana yaremye ariko na igikorwa cyo gushakisha umugore uyu munsi kiramaboko yari wasinziriye ntabwo uyu munsi uri muri salle d'op ntabwo usinziriye muri salle d'op muri sashika cyangwa muri fayisari cyangwa ahandi hantu kugira ngo usobanure abashe kubona ahubwo imana yashyizeho ubundi buryo bwiza aho ubasha kureba ukavuga ngo uyu muntu uramukunze kiriya gihe imana yagira ngo ishyizeho umurongo ariko uyu munsi imana ishimwe ko solange yabonetse biciye mu nzira n'umugambi w'imana imana yakuremeye imana yakuremeye solange yemera ko arerwa yemera ko akora imana yemera kubaho iguha urukundo iguha ubwenge ikurinda kujyana urebesha amaso ukunda solange none abantu bose turateraniye uyu munsi dushima imana ko solange yabonetse imana ishimwe ko solange yabonetse tuyikomere amashyi tuyibwirize rero twishime ko imana yawe atari myiza ukwiye kubaho hari undi muntu imana yakuremye hari undi muntu imana yarejejeho kugira ngo nawe ubane mu buzima kubera iyo mpamvu kubera ko uyu muntu yabonetse wowe telefone uzasiga so usigane nyuma solange asiga se asigane nyina ave mu bane atanu uyu munsi muje gutangaza ibintu mwakoze mwemeranyije kukundana ari abo mwiganye ari abo mwareranye ari abo mwakoranye ibintu bya solange nawe mwabivuze badahari ariko igihe kirageze ko mubishyira kukundana rero imana irakugisha kandi washoze kugura urugendo ruzima mutangire bibiliya yera ivuga ngo umugabo azasiga se asige na nyina umugore asige se asige na nyina abandi n'umugore we akarama abandi n'umugore we akarama ndashaka kubabwira isezerano muje gusezerana hano rishingiye ku bintu bitatu niyo mpamvu nza kuza gusaba abantu babahesheje na marene na kare babambariye baze gusuzuma ko rero mubyujuje none amaze kwemera yuko mugiye gusezerana ariko hari igihe twasanga bidakunda tukabareka tukazabanza mugakura igihe cyagera ntamaze gukura tukabasezerana ibi ni ngombwa ngo umuntu azasiga se asige na nyina uyu muntu usiga se agasiga na nyina aba ari umuntu wacutse aba ari umuntu wakuze aba ari umuntu utarahiriye nyina cyangwa hiriye se ngo agire ikibazo rero tugira abantu b'abagabo batacu tukagira n'abagore batacu bakuri bane rero nagira ngo muze kuza kugenzura ndabona abantu mukorana mubane amahane amakomeye ziriya nama wazijyamo ariko utacu mama wawe akiguha amabwiriza Isaka akiguha amabwiriza bakwereka ikigo uyobora solange kiriya wakiyobora ariko wagiye ayo mabwiriza na nyuma ukaba wari mu cyongereza ukavuga igifaransa ukigira
ukavura umitara ariko utaraba amacumu ari nafi ugihabwa amabwiriza na mama wawe na papa wawe kandi biciriho ntabwo bishobora kuba papa byashoboka rero marere na pale nabonye mubegereye cyane nizere ko mwabisuzumiye ko telesikopu yaba yacutse cyona hanyuma tukabije gufata umwanzuro wo kumushyingira Solange no kubasezerana igihe cyagera ajya kuri n'ibindi bya kuri mama ngiye kubona yakubwa cyangwa se Solange mwamugeze rero hanyuma ngiye kubanza kubasa mbere yo kugira ngo muri bibiri ntekereza ko mubona mwarakuze murabona mwarakuze mwaracutse ndayikeneye konka ku buryo mwahabwa inshingano z'abantu bakuru biyaba azasiga se ingorane tugira buriya tugira abagabo tugira abagore niyo dufite bajya gushaka bataracu no muri iteraniro baba bakagira ubwanwa bakagira amabere bakaba bakuze bakaba babyara bakaba bataracu wamubwira uti madamu ngiye kubaza mama wamubwira uti umugabo wanjye mama ntarangiye rero mukwiye kuba mwaracu mukwiye kuba mwaracutse icya kabiri ni uko mugiye gusezerana kubana kanaka mu itorero ryacu rya Pentekote ntabwo dusezeranye abantu bagiye begeranye ntabwo dusezeranye abantu bagiye dukota ngo bizakunde bazaka ahubwo mugiye kubana kanaka kanaka bivuze kuko igihe hari ikibazo ntagira impanuka niyo mpamvu kwacika bakakujyana ubundi ngasigara wenyine rero ubu Solange na telesikopu mugiye kubana kanaka mugiye kubana kanaka bivuze bivuze kudatandukana bivuze kubana iteka ndetse binavuze ko nta mpamvu n'imwe mwazana igaragara iri mu bwenge bw'abantu byanditse mu bitabo byanditse mu mategeko n'ubwo hari n'ababwiye mu murenge ariko twebwe aha ngaha ntabwo tuzemo kuko iyo ibyo bita byaciye ko twamaze gusura ko yaba ari umukobwa n'undi akaba ari umuhungu bariho dushingira ndetse twanabaganirije tubigira inshingano z'umubano tunababaza niba ari bazima kubera yuko ibyo basezerana nabyo biri rero ingingo ya kabiri y'isezerano bugiye gusezerana ni ukubana kanaka kubana ubutandukanye kubana ubuziranenge ntabwo ari ukugerageza niyo bahantu hamwe muri iyi paruwasi umugabo yarangaza nabi akagira ngo umuhe uburenganzira nshaka undi mugore uko wabona impamvu yarananiye telesikopu ntabwo bishoboka Solange wamushimye umuco wamushimye indeshyo wamushimye vizaje wamushimye ibintu byose ntabwo rero ari igihe kigerageza ngo ejo bundi uzagaruke ndabona birakomeye no twarakandiye nawe kubwira Solange nawe kubwira nizere ko umutima wawe ukigenda hanyuma icya gatatu ni uko mu rugo telesikopu ufite amaboko abiri ukagira n'amaguru ukagira n'amazi n'amacyo ukagira n'uruma n'amazuru ariko ubu uyu munsi ibyawe n'ibya Solange bigiye kwigana mu mubiri umwe Solange nta nyinshi uzajya uwo muntu ukora nawe kugeza Solange nagira ati nayo mucye kwa kurisha ati nagira ati nayo ni icyo mvuze kuko mugiye guhura ababyeyi bo hambere ba mama mfite mama agiye gutanga muri iyi minsi ni umushaka twakoranye ndetse na mirongo itanu na gahunda z'abana ariko nabonaga mama iyo mutari yamenyereje icyo mvuze kandi izindi ngingo
iya iya kata anda itu bos waktu awak mencuba bila dia masih apa kita nak berhenti nama ay zonjami besok apa pun nama berhenti kalau mesti nama kita akan keluar bila mereka tidak boleh sama ada hal yang tak tahu kamu bapa boleh sama dia kamu nama dia itu macam ni kan khusus ye hello umum terus kalau kamu kembali nanti saya serang ugomba kumenya n'amuko kwiki ukamenya uko yiza hakiri kuba iyo ugiye kwa akana kandi rero bibi cyane basa na musika amabwiriza yiwanyi bazabahina ariko amabwiriza n'amategeko ntakazako iwanyi hanze yumve amabwiriza iyo muri yaka muri yaka musiyo ntakazako iwanyi Pula ya bahagia, guna wajah baru, wajah zombie habis. Tanya lo, pas gue siapa? Nggak salah apa lagi. Nah kalau begini sa, nama dia itu, apa siapa? Wah, apa ini punya? Baca apa lagi sa? Minus, masalah. Komedi itu, dia itu. Ia pun maksima nanti. Umum tak ada. So, usima grupo, nama barang ini sembunyi. Mubah nukusri, wabasha kalau sih je kupunlo, ahad wajib. Terus korang nak ngatai minus, dapat jadi nama aku stop yang kupunlo. Kau biar aku kamu murkani ko, orang itu ni kau cumi nak kata bambil, cumi nak kata drama kupunlo. Urihana nirubutira urukundo ntabwo rusashye ibindi bintu byose bizashye aya bantu bubona zashye wabura kuzashye ngo ari urukundo ntabwo rusashye rero ibyo bigiye gutangira kuba urugo rwanyu rugiye kuba buri munsi ndabagira inama yo kuba kubaka ku rukundo rwabarushe urukundo rw'Imana urukundo mw'Imana itapa umuntu wayihaye kuri uru rukundo kuri uyu musingi kuri iyi nyubako mugiye kubaka muyiha umusingi cyangwa fondasiyo yitwa urukundo ko muzarwita mwarwita rofura mwarwita amu mwarwita rupe mwarwita urukundo gusa narasabye icyo muzakora namwe muri aha ngaha ntatere icyabafasha cyangwa kikubo umwe wa rukundo kuri urukundo rero ndashaka kubagira inama yo kubakora inkingi eshatu zizabafasha kandi zikabayobora mwebwe narazibabwiye nanjye ndazibabwira kuko ntawakiriho abafaransa baravuze ngo ni tuwapiriye ibi muri tuwari bazita pe eshatu pe ya mbere piriye umugabo udasenga bagabo ni amura aha impamvu byarangiye nubwo mubona hari abari abandi tubeshya baza mu nsengero umugabo udasenga asenya urugo akajya gusengera ntibikendi agasengera agasengera manchester arsenal muri betingi umugabo udasenga asenya urugo kugira ngo rero kuba bafata amazi yashize isabune yashize fagitire
Hari ini abang, tujuh nama jangan nama.
harakari ni makabla kwa dhumu wa wabu kwa nani saibu kwenye nda kwa hivyo ya kujina iyo nishini na kumotiri mwiza na uli mkwe sababia harasa ya wenda weko ushakata yutu harakana wetu weko abakona hanwati haina wano kwa wana hanwati abakona hanweza abakona hanweza kutumbozi kwenye kakunya uli nini nini mwa kutafa kwa kakunya ni tana zaga mkahanda hako nje mashini ahani masenda ya mishini tumaje nsenga bashande ni byiza bimezeneza iyo nashe mu rome n'umuneze rwo gutabwo tuyaranye byara byara munane numu mugisha iba leo ari bimineje ndabaje inama yewe kugira neze mu rwa leo hari mugisha kuba bibi ariko hari jambo rimwe tesforda kwa naye jambo rimwe ndakwa hari mishinga basaba ibiri ya biya byarya garamose ariko bibiri ya ni utaifite na kumisazo kukulila mkarani kushisho ayipa ni wamusi fite kachoso ni mjaya mwema mwema mjaya mjaya kwa mjaya mwanzo usuna ya makara tile sifuro wena haka ale meso imiche imiche vitani mwema kumye na kata tulava kuo mwema wajine kye mwema kumye mwema harapika mkubaka mkunde abakoleba Mungu kanisha ya kuhu mtoro, akajitaji. Mungu aliezi, amaza kutuwe shamaza, misha amboni. Aliishi nili fitugiza, nila fitukiziza, changwa umunanya, changwa chinichose, kisaidi. Ahubo mbolivi kiela, nila fitine, ukuni kwa wakawakie, ukuna wakule wako. Himi wili ya wili, uku unungule wili, amaiku. Hachini chinimu kukiezi, Kristo we ni mose ikintu giye guhari n'umushukatoje cyane cyo gusaba no gukunda sanje abana bora abazaje ushakirukiza mbavuta bashakirukiza hayiri wabara no bitoni una makana hayina ushaka mafaranga bawa ni baza gucereze umugore mwiza uri ho muri cyangwa kuri bo bari sanje ubwo ngara kugukunda ukamukuya kuya ugomba kumurinda bese kizi munsi nikine nyine kiki gifatika cyangwa umuhereze pasa wazo mu kono kaita umuhereze pasa wazo mu telefone kora internet ya whatsapp umuhereze umuhi ya message umuhereze kuko mu ibyo bizatuma soranje abo umutima aya bari ni ngoto zindi shubura bindi byo kuhanda ya ina uya ni shubura Ya kubiria no mara kumukunda sababu umutima no mara kumukunda ko umutima ariko muta mukunda aho bari aya za murugo amubere ko haje umutima aha bise ni muri sibi tapse mai mumise deri cyo tugusaba ishinga no guhaye niyo mukunda kisoraje bivuze niyo uzamuhaye niyo uzamurinda niyo uzamwambi Kati sulaji mbusi, nazi wawa kunda kujana, mshakima tanzea wala kwa. Na kunda kwa hapa, yoro kama kutu ya nye mbisi. Na kundi hivu, wijia kutura mjondani kwa sama yese mkini kukita mbisika yesa, na kwa telefoni yese, ukajumuli hivu. Mbese, njeri wa yichi mzawata kunda, ulichimba. Na kunda choko, ulewa mzizi mbadu kumi, Wapi ni shinga ya wewe ni baba wangu kutoka Nigeria. Ni wazi ni ndugu wewe ni kosa. Ni shinga ndo ya wewe ni yangu mkuu. Mkuu ni sisi. Mume wa mshi. Ya. Kaka wewe una hata wewe una hata. Mukafumba Kristo atakuwa kwa sadaka. Uzambe hapa. Tabia ngiji ni kule shi. Hakara hakara na kuhai. Hakara kale muhai. Yuna katana. Na gari hakara kusimuhai. Ishinga na muhaye ndio kuna salama. Ni sawa kwa kuwa ndio mtaka kwa ndio shini. Hagari kinicho mtaka kwa ndio fiziki, hagari trigonometri, hagari kalari na na kwa kwa ndio zinege ni kuna salama kani ndio hiyo. Hiyo shinga hiyo zipo hapo. Uje kuto na kwa neza, uzai kwa neza, kani salama haita kumtima. Hiyo hayo mungu aitakuwa. Hanyatesi kwa kashaka kwa
inshingano yawe ni iyi gukunda sana hanyuma sana inshingano yawe ni iyi Solange kabimenya telefone yazamanutse ku isi yombi ibyo zimenyereje yazavuye shakasha cyangwa avuye za kanini cyangwa avuye icumi ukamenya ko yavuye kure ukamubaza ngo ese mugabo mwiza urarya urarya cyangwa amaze gukara hanyuma niyo mubyemeye ngiye kubabaza kugira ngo indahiro mwa yanyu inshingano mwabo muzihamishe kuzemera murambiye ikiganza imbere y'Imana ishobora byose ndakubaza wowe basize muri siporo ko wemeye kujyana kubana n'uyu Musengimana Solange ngo akubere umugore mushyingiranwa mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba mu munezero cyangwa mu mubabaro mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero ntuzifuza abandi bagore uzakomeza kuba umwizerwa udatekereza ku nshingano zawe muzabakaramata kugeza umwaduka n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujya torere niba ubyemera warambuye ikiganza zawe ndabyemera imbere y'Imana ishobora byose izo umutima wawe imbere y'itorero ryayo ndakubaza wowe Musengimana Solange ko wemeye kubana n'uyu ngo akubere umugabo mushyingira mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba mu munezero cyangwa mu mubabaro mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero ntuzifuza abandi bagabo uzakomeza kuba umwizerwa udatekereza ku nshingano zawe muzabarakaramata kugeza ubwo muzamuha n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujya ndore nge niba ubyemera warambikira ati uburyo ubwabo ndabyemera iyo mikorofone yishyire hasi nawe ukora ngo ushyire hasi hanyuma ukurikire kuri siporo nawe wibikira kuri yo siporo rero reba Solange neza hanyuma niba uramutwereka niba igice uko bimaze kubona urangemeye nanjye ntimukoreke nta wundi muntu wakimukora ni siporo ubwo mutwikuruye mwereke iteraniro mwereke n'abandi bakuru kuko nuko abakuru bari barahari abandi ko ari wowe wenyine utikuruye ba bahungu bashyira akarere gusura umwanya urabona niwe niba ari rwose uhita umuyambira ushyire mu gituza cyawe umwishimire hanyuma rero yongere rwose kwegera aho ngaho hirya uhagarare neza muri ibi nagira ngo rero tugomba kuba akubashe mikorofone hanyuma urahire ibi ngibi ibyo wemeye yagufasha uramutse
kwa chiko yo Jewe Pasesus Kristo Sezerani mi gali ma Vito Rujai Mbele kuja mwaz Kone mwe kuja nguyo Isenku wa nasoraj Mbo Amere mbore Ushidia mbito yo Zawana mbe chikote kwa mwana Zawana kunda yabaye muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero sinzifuza abandi bagore nzakomeza kumwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye tuzabanira amata kugeza ubwo tuzatandukana n'urupfu cyangwa Yesu agarutse Imana Gracias.
Thank you.
Telefone ya mobile money ya telefone kugira ngo abashaka kubikora.
umwanya mwiza wo kububakira ibuye rya mbere rishyireho ntera intambwe rishyireho ibuye rya mbere abayafite kuri telefone bagira ngo murangure kuvugura amatelefone yanyu bare uburyo bwo kuyohereza turakoresha mobile money telefone ya telesikopu nayanyuzaho azahita abibona uranyura muri ya nzira isanzwe tunyuramo ariko akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri rimwe akanyenyeri rimwe akanyenyeri zeru karindwi umunani kabiri mirongo itanu na gatandatu mirongo itandatu itanu gatatu telefone ni zeru karindwi umunani kabiri icyenda gatandatu mirongo itandatu itanu gatatu ukeneye kuba no kububakira hanyura aho hantu yohereze inkunga abamuririmba igikorwa kiba ukenera kuna mana nimero Muri iyo ndirimbo nziza